Ni agasima njye nahigiraga hano Rwanda gisigi wa kare, nabonye ishumi twababaranye hano Sodoma n'amajoro twarayakase tuyagenda duhiga, namwe murabyumva nimubanteze. Muri za 87 twabaga ahangaha mu mazu y'ahantu hitwa kwa Protogene, ndabyibuka neza. Inyuma ahangaha abantu babaye hano mbere ya jenoside, jenoside yabaye tuba hariya Kicukiro Centre, icyo gihe data yakoraga muri Oprovie. Urumva rero jenoside irangiye naje mpiga aho twabaga, ngezeho usanga mbese ni irabu, umubumbe wabaye danger, nisanga Rwandegisi hariya Pipiniyeri na ba Bayavuge na ba Hamuduni na ba Kanongo. Nimubazi se mwana Kanongo yaratujabutse ejo bundi yaguye mu ikamyo ya essence, ariko mana we, noneho nararaga ntarasa ndahagaruka ndi pasiteri.